Ese urabona uri ari umugabo buri uriya ni umugabo umugabo uza kuvuga ngo ubutumwa bwumvwa na nyirabwo ni nayo mpamvu telefoni itungwa na nyirayo Asia ntayamwemera cyane yasuzugura iryo jambo ry'Imana oya niyo yamwemera natwe twamukurayo niyo yamwemera natwe twajya kumukurayo kubera iki jene oya ntabwo ngiye mvuze ko ari imbwa kubera yuko ntabwo ndindira urugo ariko ashobora no kuba yo mu rundi ruhande wenda bitewe nuko ibyo yavuze bira nagatwiko ko atari agatwiko ubwo butuma yabushyira nyirabwo ngiye nuko mbibona bivuze ko niryo tunga yaba ryo mu buryo bumwe cyangwa ubundi na bivuze ko niryo tunga yaba ryo mu buryo bumwe cyangwa ubundi oya ya yaba ariryo bitewe nuko yiza yaje ku muhanda ka uzaho yaba ariryo se yaba ariryo igihe ari kuvuga ukuri umuhanuzi mugenzi we rero arangije iyo amuherereza voice note agira ati Israel muhungu wanje batogose ubwonko ubasaze bareke babiri wayaze gusa kandi nibicamo akaguhuza mu benuru za mutikure nge twoze ntugire ikibazo ariko uwo mugabo nawe byiringira afite biramujyana ikuzimu arumva nose no gupfa ku benuru uko biboneye ati rwose benuru nawe yaza kugira imbaraga n'ubushobozi bimugeza kwa mama Asia ntabwo aba yaraje kuri social media ahubwo niwe wabiye nibishaka Theogene urumva atari kuvuga ubusa koko turi kumoka ubungubu oya ntabwo turi kumoka ahubwo uri kumoka n'uwazanye inkuru kuko nta kizere yifitiye iyo aza kukigira nawe aba yarahitiye kwa mama Asia ariko kuko nta kizere yifitiye muri we kandi koko birakwiye hari igihe ugomba kubaha umuntu bitewe n'uri we ibyo ntibisanzwe aba bakristu bacu rero nabo bakeneye isi ariko n'ijuru naryo barumva bataririka ntago bagira amahitamo yo kuvuga ati n'ubundi iyi leta ko idasoresha abanyabyaha babandi bajya gusambana ku bushake babandi banywa inzoga ku bushake kereka wenda icyaha kibi gituma uhohotera mugenzi wawe ibyo byako ntawe ubibasoresha bagiye bazakandika izina mu bundi buryo butari ubwo kwiyitirira izina ry'Imana ariko biriya bira ni ukwikinisha nuko bimeze wikwirira gutega amatwi bira ni ukwikinisha gake gake yewe ni ukugira irari ukananirwa kwihangana ni ukugira irari n'ugatubuti kambisoze n'ikinisha niko bimeze amajwi byaramurakaje aciye inkoni arakubita yaramukubise mu kiganiro ati kuya aravutura ariko nanjye namukubita turi kumwe uriya azaza umuhanuzi atavuga ko yakureretswe nawe nkirebera ibibi njyewe njye namubwira akandongora si ugukoresha mvitasiyo no kumwemerera se tugakora ubukwe atavuga indongora kuko mwana yaza agasabaga ko rwose umva hagira unyerekwa n'ukuri kw'imana nanjye ndi ku isoko n'ugusaba agakwa yamara gukwa akampa n'amafaranga nyine yo kujya kugura ibirongoranwa ku munsi w'ubukwe nyine nkamubwira ko ntabonetse kuko ntabwo umwaka umwe ntabwo ndatekereza ntabwo araba mu mutwe we ntabwo haramera neza ku buryo yakwifuza umugabo n'ukuri pe oya ntabwo n'ukuri ntabwo aragera igihe cyo kumwifuza kumwe ntuba wibagiwe umuntu byararangiye birashoboka se n'imyaka icumi utaramwibagirwa ngagomba rongorwe ku ngufu se ehe ni Imana yategetse oya ntabwo ari Imana yategetse ni ibyiyumviro by'umuntu ana yarategetse iti wowe Asia uwanyana harya siryo zina rye ugomba kurongorwa na Noheli byukura bagiranye ariko nawe agomba gusenga akareba niba koko ari byo nonese ubwashize ajya gushakana n'uwo mugabo wa mbere ntiyari yasenze Imana ikamwereka ko agomba gushakana nawe buriya nawe rero reka dutegereze turebe niba Imana hari icyo izakora ariko ntabwo akeneye umugabo aka kanya burya yamumuhaye kuko yaramukeneye ariko ubu ntabwo amukeneye niba yarakuye bimpeta buriya umugabo kusesa urumva atari ngombwa kuyikuramo bishobora guterwa n'ibintu byinshi ushobora kuyikuramo mu rwego rw'uko yihangayo kugira ngo idakomeza kumwibutsa
buri muntu wese agira ikintu kimukomeretsa muri we akavuga ta kugira ngo nkomeze nyambare nkomeze nyibuka buruko nyibonye ngira icyo nibuka akayikuramo izo mpamvu ze rero ntabwo arizo zatuma ntabwo yazizana hano kuri kamera kuko icyo gihe aba ari igikomere cye bwite ku giti cye ariko wowe ukabibona nkaho ashaka umugabo kuko ntabwo umwaka umwe ntabwo ndatekereza ntabwo araba mu mutwe we ntabwo haramera neza ku buryo yakwifuza umugabo n'ukuri pe oya ntabwo n'ukuri ntabwo aragera igihe cyo kumwifuza kumwe ntuba wibagiwe umuntu byararangiye birashoboka se n'imyaka 10 utaramwibagirwa habaho kwirengagiza ariko uko ngiye mbitekereza ntabwo nekeza ko impeta yayikuyemo kugira ngo abantu bamushoke ntabwo yayikuyemo kugira ngo yayikuyemo nawe buriya gusobanure cyangwa ukareba mu mutima uko hameze wasanga yagombaga kuyikuramo nose ubu nta muntu upfusha umuntu amafoto yose akayatwika yego akavuga ati ngewe sinshaka kuzongera no kubireba kuko ashaka kugira ngo wa muntu amuvemo ibintu byose abyibagirwa atangira ubundi buzima bushya yego ajye abyibuka ariko atafite ikintu akoze iki amwibukiyeho iriya mpeta rero ntabwo iri mu mpamvu zo kuvuga ngo arashaka umugabo iriya mpeta ashaka kuba afite igikomere muri we cya kindi kidafatika utabona uko usobanurira abantu ariko kandi kigukomeretsa nkawe ku giti cyawe akavuga aterekanye ikuremo aho kugira ngo njye nyambara buruko ndebye ku ntoki wenda afite uburyo yibukagamo umugabo we wenda bigatuma atarya wenda bigatuma ahorana ikiniga agira imbaraga aravuga aterekanze nkureme iyi impeta ariko ntabwo biri mu mpamvu yo kuvuga ngo arashaka umugabo abantu baribeshye cyane mujye mugerageza no kumva umuntu ntimukumve ko umuntu niba yiyambuye ikintu ari uko yiyambuye ashaka umugabo ya nuvuga ngo kuri wowe ubona impamvu nyamukuru yo kuba mama wase yarakuyemo impeta ari igikomere afite aterwa na Pastor Theogene kugira cyo kugira mwibagirwa cyane rwose ntabwo ari ukugira ngo amwibagira ahubwo ni ukugira ngo igihe kitari ngombwa areke kujya yibuka ibyo bintu kuko buriya iriya meta yayambaraga n'igihe kitari ngombwa n'igihe aseka abana yanezerewe bikaba ngombwa ko ashobora kwibuka umugabo we n'igihe wenda ari kuvuga ijambo ry'Imana ugasanga ahubwo kuri we iramubera nk'igisitaza cyo kutiyakira akavuga aterekanye kuremo ariko tubyumve neza ntabwo umuntu ukuyemo impeta none se yabeho ko yapfushije umugabo none yambaye ntabwo wamutereta bagifite n'abagabo ayambaye aramutse ayigumishijemo n'ubundi ntacyakubuza kumutereta kuko iriya mpeta ntayihuriye no kuvuga ngo yashaka umugabo cyangwa yamureka sibyo akiyambaye urabizi ko ari umupfakazi wamutereta rero impamvu ze bwite twe tutabasha kumenya kandi nawe atapfa kuvuga kuko ari ibanga rye nizo zatumye akuramo iriya mpeta ariko nkanjye ngenekereje nshyize ku munzani ndumva ndatekereza ko ishobora kuba yaramuberaga igikomere cyo guhora atekereza umugabo we mu gihe bitari ngombwa hari igihe cyo gutekereza ikintu ukavuga uti mfashe umwanya wo kugitekerezaho ariko hari n'igihe ushobora kuba uri kuganira n'abantu wenda bavuga iby'abagabo wareba yampetuka ugasanga ntawe ufite waba ugiye aha ngaho umwana yakubwira ati iki kandi wari uzi ko kibaza papa wiwe wareba ku ntoki ugasanga wambaye impeta kandi ntawe ufite icyo ni igikomere cye ku giti cye cyatumye akuramo impeta ako ntago bisobanuye ngo nyikuyemo kugira ngo buri wese anshoke babti rero uramuhanuzi ndetse ko uramubonye ngo navuga ati umuhanuzi w'ibinyoma wandi si uw'ibinyoma bati hashobora kuba ari uwanyawe wowe uko wamwiboneye wabonye ibyo avuga bifite irihe shingiro rero reka nkubwire buriya ikintu cyitwa imana burya ifatwa mu buryo ndene nari kubwiye nari kubajije nti uriya muhanuzi wowe ibyo avuga urayibonamo ubumana cyangwa urayibona mu marangamutima kurusha ubumana ariko buriya njyewe sinzi ukuntu mwe mumeze njyewe mbona imana ubundi imana igisobanuro cyayo buri wese asenga bitewe avuga imana bitewe n'icyo yashatse kwimika yego sibyo
so umuntu araje aravuze ati ubu buhanuzi ubu gutya na gutya Imana yarambiye Imana yarambiye umuntu wa mbere amukoresheje ikiganiro wa kabiri amukoresheje ikiganiro ese ikikubwira yuko Imana wowe ufite mu myumvire yawe ari yuri yavuga ni iyi ko hari n'igihe wasanga buriya n'abapfumu bashatse bavuga bati ni Imana yacu buriya mu Buhinde bagira Imana buri muntu wese agira Imana ye mu nzu haraho ni nk'abahanyi burayita Imana rero buri muntu wese agira uburyo avugamo Imana ye mubwirwe n'iki wenda ko adafite indi Imana atari kuvuga uyu munsi wa none iyo wowe uri gutekereza ashobora kuba atari ari kuvuga warabimubajije soya mbwira wasanga yifitiye n'ikijumba mu nzu yimitse akigira nk'Imana aravuga ati iyi niyo Mana yanjye noneho yavuga Imana wowe ukumva yayindi rusange ahubwo wowe mbere yuko umubaza iby'ubuhanuzi ujya ubanza umubaza uti bundi Imana umbwira ni iyihe ko Imana tuyisenga mu buryo butandukanye iyo uri kumbwira ni iyihe none nibyo nkubaza kuko buriya yashatse kuburanya kana gutsinda akakubwira ati ariko ubundi wambajije Imana mvuga iyo ariyo mbese ntabwo ujya wumva basenga ibitunguru cyangwa bagasenga mu Buhinde se njya numva ngo habayo za Krishna na za ki na za ki zose basenga mu mabuye basanga rero yabaye no mu Bushinwa akaba yifitiye Imana ye mu nzu hanyuma wowe ukumva Imana ukumva ngo Imana yamuhaye ubuhanuzi ariko ntiwitayeho kumubaza ngo se ko nta Bibiliya ufite ya yindi tumenyereye ubundi Imana uri kuvuga ni iyi akoze ko mpoze mu bwonko ariko maze mu bwonko kandi koko nta Bibiliya yigeze azana umwebwe umuntu ajya abwira ngo ngiye Imana yantumye jubanze umuzi Imana ni iyihe kuko Imana ubundi ni izina ryamaze kwandikwaho ko ikintu cyose wumva ukunze kigufitiye umumaro ucyakindi wimika ukita Imana akufite ubwenge bwinshi sibyo na Sarongo yavuga ngo ngiye Imana zanjye na ba bapfumu bandi nyamana bakavuga ngo Imana zanjye sinu uzi kuriya musara baburanyije mwese yabatsinda ubundi wowe uravuga ngo Imana yamutumye ubuhanuzi aje akakubaza ati ubundi ko navuze Imana wigeze umbaza Imana nsenga iyo ari asanga ari ikijumba kibera mu asanga ari ikijumba kimwe cyabwiye Museveni ngo ntuzatorwa asanga ari nacyo cyamuhanuriye wowe rero ukicara ukumva muri wowe imyumvire yawe kurimo Imana uzi umuntu yakubwira Imana ugahita usohora inkuru utamajuta ariko nsobanurira Imana ni iyihe wenda tujye wenda reka ngo nk'urugero nkabura nka Rwemi yavuze ijambo rimwe ahita akubwira ati reka nsome muri Bibiliya ugahita umenya Imana avuga iyo ariyo yavuga irindi jambo ati reka turirebe muri Bibiliya kuko Imana ye urayizi aranayitwaza na Bibiliya akayitwaza hanyuma uriya waje akavuga ngo ubuhanuzi nta Bibiliya afite nta n'ikimenyetso cyerekana yuko asenga Imana wowe ufite mu myumvire yawe agarutse isa akagaruka ku mihanda yabatsinda mwese abavuze mwese yabagira zero kuko Imana yababwiye ntabwo muzi yariyo mwebwe muri kwitekerereza yanyu mufite mu mitima yanyu wowe usesenga ubona ari iyihe noneho usesenguye rero ntabwo namucira urubanza cyerekana aganiriye nawe kuko ngewe umpuje nawe cya mbere namubaza nabanza nkamubaza Imana avuga iyo ariyo ni ya yindi yo kwa yitwa Ryangombe ni ya yindi yo mu ijuru abazungu batubwiye twamusobanuza kuko Imana ivugwa mu buryo butandukanye bitewe n'icyo umuntu yimitse so kuba ushobora guca urubanza rw'uko atari Imana twese tuzi cyangwa se ari ikijumba cyangwa Ryangombe cyane wasanga ari Ryangombe akimwifitiye twe tutatuzi ngo yaragiye wasanga ntabwo jya witaho kubanza ubaze n'uwo muntu abanza kuzanire n'iyo Bibiliya kuko twese tuzi ko Bibiliya wenda ivuga ijambo ry'Imana ubanze mbere umusobanuze ibyo bintu kuko ntuse mu bapfumu ho ntibavuga baravuga Sarongo ntiyohereje Imana aze kujya gufunguza yo none se wakabimenya ubwo rero na waje akavuga Imana wowe bitewe n'iyo uzi mu mutima wawe niyo wahita ushyira imbere urumva rero nawe ni ikigeragezo ubishyira ku Mana ahubwo jya ubanza ubaze ba nyiri ubwite bagusobanurira Imana bakoresha iyo ariyo abandi bati wenda byibuze uwo nyaza ari urugabo rufite ibifaranga byinshi rw'urukire rw'ubucuruzi tuvuze ko Imana ibutumye ngo rurongore mamasi oya ahubwo njyewe ntekereza ko uriya ni umusore yavuze ko ari umusore se yego
ntekereza ko mama si ari we wakabaye aza akavuga ati ngiye Imana yanyeretse ko nzabana n'uyu kubera ko ari bufite ari we mugore washatse agapfusha umugabo niwe Imana yagatumye kuriya ni umusore ntabwo Imana yamutegeka ngo ugende ujye gushaka uyu n'uyu ubundi se sinabonye mukabara bari kumwe nabo akazi gusonda Azi nusoni. Uramusori ni hatari. Nose aravuga ati na hashize. Ubwo no kuvuga ngo hashize ni kuwa mbere, eh? Ahazaza ni kuwa gatatu. Eh? Kuko ikoti yakoranye mu kabari hashize ni ryo akorana no mu biganiro. Bye niko nabibonye. Eh. Ubwo no kuvuga ngo hashize ni kuwa mbere, eh? Ahubwo ni kuwa gatatu kuko batujya ba mu kuwa gatatu. Kuwa gatatu kuwa mbere rero hakaba aho uwo munsi. Ibihe byahashize ni kuwa gatanu kuwa gatandatu ku cyumweru kuwa mbere akebura Imana ariko ntabwo tujye tuvugisha ukuri wenda njye sinanamusuzugura ngo mvuge ngo ntiyamurongora ariko kandi nanone ibyo byaba ari kwa kundi kuvuga ngo reka ndeke gusuzugura ikiremwa muntu ariko nta cyizere muhaye pe tukarongora mu masi Kwa hivyo tachimua rero kandi ari umusore yavuze ko ngafite uburanga rwose buhebuje ngafite n'ubugabo bukora neza none turabibwirwa n'iki se reka afite ubugabo Sitabonye bamuryama hejuru Ntuse bamuryamye hejuru urabubona Ngira ngo wenda umuntu agerageza gukora nka biriya Kandi narabonye yari ari hasi Hari ubundi bajya hejuru Ahubwo nta n'ubwo afite se umuntu ugahe Nukuri ntabwo. Nase ugira ngo umuntu arirata cyangwa aratwa n'abandi. Ariko aranabufite kubera yuko niba hari kuza baza batanga ubuhamya ngo afite abana ngo afite iki. Urumva abo nibo twafata nk'ukuri. Yego afite imbaraga. Ariko nta cyizere muhaye n'ukuri pe. Bano bantu b'abakozi b'Imana impamvu baza bitwaje biriya kuko ko nta muntu iki gihugu ko kidasorohisha abanyabyaha bakora ibyaha bisanzwe kuki abantu biyitirira ijambo ry'Imana ariko ntabwo nzi impamvu pe ntabwo nta cyizere muhaye ntabwo yarongora uriya mugore kuko tutizeye ubugabo bwe Oya ntabwo ndakwiyamye uza gusubira muri iki kiganiro kirebe neza ni wowe watangiye ubimbwira ntangiye nkubwira ko namubonye hasi undi ari hejuru rero w'imbeshye none se aramutse koko urumva yarabitumwe n'Imana tuzi twese nyine bavuga itegeka bita Dierinike mamasi ya ona yamwemera cyane yasuzugura iryo jambo ry'Imana oya niyo yamwemera natwe twamukurayo niyo yamwemera natwe twajya kumukurayo kubera iki jene wese urabona uri umugabo buri uriya ni umugabo uza kuvuga ngo ubutumwa bwumvwa na nyirabwo ni nayo mpamvu telefoni itungwa na nyirayo umuntu ashaka kuguhamagara telefone yawe iri ahangaha simbe nayitaba yego nkategereza agahamagara nkategereza ibyo uri buze ukitaba telefone yawe hari ubutumwa rero waba utagomba kujya kuri social media bugomba ba nyirabwo icya mbere cyatumye yisuzuguza n'uwari wese akamusuzugura niba koko yarabitumwe n'Imana nuko yabibwiye abatagomba kubyumva kandi babandi babyumvise bagomba gusubiza uko babyumva bitewe n'uko bamubona rero ntabwo numva impamvu yumva yuko abantu batagomba kubivuga uko babyumva sinaho ubaye nka Karege wavuze ngo ni imbwa oya ntabwo ngiye mvuze ko ari imbwa kubera yuko ntabwo ndindira urugo ariko ashobora no kuba yo mu rundi ruhande wenda bitewe n'uko ibyo yavuze bira ni agatwiko ko atari agatwiko ubwo butuma yabushyira nyirabwo njye nuko mbibona bivuze ko niryo tunga yaba ryo mu buryo bumwe cyangwa ubundi bivuze ko niryo tunga yaba ryo mu buryo bumwe cyangwa ubundi oya yaba ari ryo bitewe nuko yiza yaje ku muhanda ka uzaho yaba ari ryo se yaba ari ryo igihe ari kuvuga ukuri ngo oya
igihe ari kuvuga ukuri kw'iby'Imana yamutumye koko ari byo akaba atarabishyiriye nyirabyo akabizana ku muhanda nubwo yaba ari iryo tungo ariko igihe atari kuvuga ukuri turamufata nyine nk'ikintu kiraho nyine cyaje kwishakira hiki kiberewe neza oya hari igihe yaba ari ikintu kibyibushye giteye neza kizi no kubyina no guhamiriza umuhanuzi mugenzi we rero arangije iyo amuherereza voice note agira ati mere muhungu wanje batogose ubwonko ubasaze bareke babiri gusa iyo abe ibi bintu wari wabishize kuri cana yawe yari guhita izamuka ndakwemerere ubundi wowe urategura ubihorere bamuke nuko ubwo nyine njye mba nirinze kuvuga urabizi uruwanjye mba nirinze kuvuga nkicecekera webayaze gusa kandi nibicamo akaguha uzamubenura uzamutikure njyewe rwose ntugire ikibazo sawa bihorere bakomeze biyabize si umuntu se barabona riribuye itameneka cyangwa nibuye ritameneka niba kwihorere wigeragereza ariko uwo mugabo nawe ibyiringiro afite biramujyana ikuzimu arumva nose ni ugupfa kubenura uko biboneye rwose benura nawe yaza kugira imbaraga n'ubushobozi bimugeza kwa mama siya ntabwo aba yaraje kuri social media ahubwo niwe wabiye wabiye nibishaka Theogene urumva atari kuvuga ubusa koko kandi ngo twe turi kumoka ubungubu oya ntabwo turi kumoka ahubwo uri kumoka n'uwazanye inkuru kuko nta cyizere yifitiye iyo aza kukigira nawe aba yarahitiye kwa mama siya ariko kuko nta cyizere yifitiye muri we kandi koko birakwiye hari igihe ugomba kubaha umuntu bitewe n'uri we ibyo ntibisanzwe no ku bwa Yesu habaga bakomeye n'aboroheje rero kuba ari umugabo ntabwo bisobanuye yuko ari umuntu ukomeye ku buryo agomba kugera kuri mama si uko yiboneye ntabwo byashoboka ati musature nawe nyumvira iyo mvugo nawe mbwira rwose impamvu nagutumye uzi ko tutangira kubwira ngo uri umufeminisi niko bagufata ubwo gusa gusuzugura abagore muri rusange wumva ahubwo usibye no gusuzugura usibye no gusuzugura yabifashe nk'akantu koroheje mbese arumva yuko mbese yamusuzugura yandi yumva yuko yamugera uko yiboneye mbere yuko umutegeka ngo najye ngo nibamureke yigeragereze ibyo ngibyo yagombaga iyo aza kuba ari uwigeragereza aba yaragombye guhitira kwande kuriya mudamu naho kuvuga gutya ntabwo ari byo byatuma uriya azagira amarangamutima yo kuvuga ngo ariko uyu muntu arankunda bivuze igihe kinini werekana nange njye kumureba niyo yasakuza ashobora no gusakuza umwaka ukarangira sibyo kuko uriya mugore si ubwa mbere avuzwe si ubwa mbere avuzweho ibintu bitari byiza si ubwa mbere kandi bitari nabyo deja si ubwa mbere asebejwe si ubwa mbere bamututse ubwo uru ari kumugira inama ngo nibamureke yigeragereze arumva kuvuga hari ikintu biri bumufashe ku buryo uriya mudamu ari buze kuri social media ahubwo se ndibaza abagore musanzwe musatura sha ntabwo nzi icyo yashatse kuvuga ngo musature ngo siribuyu ngo siribuye ridasaduka rero reka nkubwire buriya ntibaza kubeshya imiterere yacu y'ukuntu duteye niyo wajya mu gakiza ugenda ujyanye nayo icyo ugiye gukora muri mu gakiza na aderese yo kumenya ngo mbarizwa muri uru rusengero ninapfa bazamenya uko bansengera ariko icyo ni cyo kikwereka ko imyitwarire y'umuntu idahindurwa n'ijambo ry'imana ijambo ry'imana rihindura amateka yawe rihindura gukora iki kuba wahura n'ibibazo wenda ukabasha kubyumva mu buryo bukoroheye byoroshye kandi bikomeye wenda nabigereranya nk'ikirahure nk'uko umuntu agira ikibazo akavuga ati ngiye kugura icupa nywe nsinzire buriya rero n'iryo jambo ry'imana nabo barifite nk'ijambo ribafasha kugira ngo nibagera mu bikomeye babone uko bihagararaho ariko nta mana bafite muri bo ntayo kuko rega ntayo niyo kuvuga erega nkubwire ntabwo imana bavuga sibyo sinzi impamvu bayifata nk'aho ari mugenzi wabo
cyangwa se ari igikangisho ushobora kuza gukangisha umuntu ukamubwira ngo ngiye mfite Imana indirimbo z'agakiza ucuranga nanjye mfite uburenganzira bwo kuzicuranga ugacuranga uruhande aha unyurira washyizemo za ndirimbo z'inturo nanjye nkazishyiramo kabone niyo zaba ari izawe zarasohotse wazicuranga nanjye nkazicuranga kandi ari izawe urumva rero Imana bafite y'ubwayo ni ukuvuga ngo bamaze kumva yuko hari ukuntu umuntu yinjira mu gakiza cyane igihe kikagera agasa nk'umuvandimwe oya igihe kikagera kamera nk'umuntu uri gukorera itorero aho gukorera Imana agasigara kuri rwa rwego rwo kumenya ko pasiteri ari bumubone yakererewe bikaba ikibazo agasigara kuri rwa rwego rwo gukora ibikorwa biri bushimishe pasiteri cyangwa biri bushimisha abamureba ariko Imana akayisigarana nk'iki nk'akayunguruzo kayungurura icyayi kijya mu gikombe ariko akayunguruzo kagasigara nta kintu gafite kandi ariko kakoze akazi ko kwakira cya cyayi mbere y'uko kijya mu gikombe bivuga ngo rero hari igihe umuntu yinjira mu Mana akayibamo igihe kinini akayimariramo yajya nareba n'abandi bantu akabona badasenga hahandi none agera kuri rwa rwego rwo kumva ko uwa yamaze gufatisha rya zina yarasambana yaba yiba yaba akora ibikorwa bibi rya zina ryo kumva ngo ni umupasiteri ryamaze kumufata ubwo niryo zina aba yaranditse azana kuri social media ubundi akaba umunyabyaha wa wundi urenze abanyabyaha bose ariko agakomeza kwitwa pasiteri kubera ko ari bwo buryo yanditsemo rya zina rye ndibaza aya magambo uyu nibishaka Théogène yavuze ari namura mugore mu Benore ibiki n'ibiki bya bintu nta magambo arimo yashobora kumusubiza muri gereza oya ndumva ntaye ndumva ni imvugo nyandagazi ariko reka mbaze nkwibariza ikibazo mbere y'uko asubira muri gereza umutima nama we iyo yumvise aya magambo uramwemeza ko ari umukristo tujye gereza erega gereza reka nkubwire gereza ni nawe ubwawe ushobora kuba warinaniwe kwimenya cyangwa kwisobanukirwa bibaye na ngombwa buriya gereza ni ikintu umuntu yajya ajya kwisabira akavuga ati ni mwe mumbitse bitewe n'ibikorwa byanjye ariko tureke ibya gereza nk'umuntu w'umukristo aya magambo ye yumvise arumva muri we muri we umutima nama uramubwira ko ari umukristo ntabwo ari umukristo njye simuciriye urubanza ariko nkurikije amagambo yavuze niba yaranamucitse ntabwo hahandi yari atarakizwa ntabwo arava yaracyahari byose arabikoresha ngo umwana yigeze kubwira ngo umugabo yigeze kuba ari kumwe n'umwana ngo abwira umwana nyine ngo ari kumwe na se bari ku rugendo ngo hanyuma ngo umugabo abwira umwana we aramubwira ati se mwana wanjye ati nkugurira umuneke dukomeze urugendo cyangwa se ayo nari kukugurira umuneke nyakwishyurira n'igare rikujyane rikugeze iyuge urumva ngo umwana aramusubiza ati ndashaka kurya umuneke nicaye no ku igare bivuga ngo byose arabishaka sibyo aba bakristu bacu rero nabo bakeneye isi ariko n'ijuru naryo barumva bataririka ntago bagira amahitamo kuvuga ati n'ubundi iyi leta ko idasoresha abanyabyaha babandi bajya gusambana ku bushake babandi banywa inzoga ku bushake kereka wenda icyaha kibi gituma uhohotera mugenzi wawe ibyo byako ntawe ubibasoresha bagiye bazakandika izina mu bundi buryo butari ubwo kwiyitirira izina ry'Imana kuko byanga byakunda ubunyangamugayo bwanjye niba hari ibibi nkora igihe kizagera n'ubundi bijye ku karubanda uko nkomeza nze muri social media niko niyegereza gukora iki niko niyegereza ba bandi bagomba kuza gucukumbura ibyanjye no kubimenya cyane kuko batambona nabo ntago bakwitaho gukora iki gushaka gucukumbura ibyanjye ariko uko nkomeza nza muri social media nza mvuga wenda simbura uwo nkomeretsa ejo simbura uwo mvuga nabi bigatuma muha inzira yo gukomeza gukora iki kwinjira muri oya muha gukomeza gushaka kunyinjirira kumenya ko jye nifuvuga kuriya abaye hati ariko ati ubuzima bwe ni ubushye kuki njyewe nta mwinjirira nkamenya amakuru ye nkayazana
rero niba uziko nawe ayo mako uziko nawe ibyo bintu bifite gerageza ugira uburyo wandika amizina bwerekana yuko impande zose ziriho ku buryo n'icyo kindi nikikugeraho bitazasanga warihenuye sibyo rero kuzuvuga ngo ndi umukozi w'Imana kandi utari umukozi w'Imana kandi nyamara hari ibintu byinshi cyane wakora kuri social media hari ikikomedi wakina hari ibyo wakora byinshi bigatuma abantu bakumenya bakumenya muri icyo kintu wanasenga ugasenga ku giti cyawe ariko utaje kubiratira abantu kuko buriya Imana yanjye ni ibanga ryanjye nanjye sibyo ntabwo kuvuga ngo ndaje ndayikuratiye nshobora kuyikuratira wenda nkubwira ubuhamya bw'ibyo naciyemo urumva bw'ibyo naciyemo nkakubwira n'Imana ikora gutya na gutya ariko ntabwo nza kuyigutsindagira ntabwo ngiye ngomba kuza kugutsindagira Imana yanjye indimo ahubwo ibikorwa byanjye nimbikore bibe byiza nawe ujye uvuga utari kuri amuntu koko afite Imana ariko aya magambo yabo bazana kuri social media yo gutsindagira abantu ko Imana iraharuka itsindagira umuntu irantegetse ngo nkurongore nose ni yabonye abantu bazabatahira ubukwe ari benshi aravuga ataho kugira ngo njye gukoresha invitation reka ntange itangazo ahitangaza kugira ngo wazabone abayoboke bo mu bukwe bwe ushaka kuvuga uti abantu bazadutahira ubukwe kuko turi abastari twembi ndabona zaba ari nyinshi cyane ugatanga itangazo keretse uwo ngubwo aramutse yaremerewe hasi arambwira ati ntihari bindongora ahubwo njye ndumva ari cyo kintu yakagombye kuba yaraje aje gukora ariko biriya biriya ni ukwikinisha nuko bimeze wikwije gutega amatwi biriya ni ukwikinisha gake gake yewe ni ukugira irari ukananirwa kwihangana ni ukugira irari n'ugahita wutika mbisoze n'ikinisha niko bimeze amajwi byaramurakaje aciye inkoni arakubita yaramukubise mu kiganiro ati kuyaravutura ariko nanjye namukubita turi kumwe uriya yaraciye inkoni rwose imishari ibyiri myiza cyane aravutura ati wowe ubundi bukwe bwawe nzabutaha erega ntabwo oya umva nkubwire nawe abyumve neza kandi abitekerezaho nk'umuntu mukuru sibyo ko nabonye ko ashobora kuba wenda nawe atari siriyasi cyane abitekerezeho abari kumuteraho komanteri si uko bamugaye ko atari umuntu ntaze no kwiyumva yisuzuguye ngo yumve ko atari umuntu sibyo ntaze ahubwo icyo bamugaya ni uburyo yabivuzemo ni uburyo yabivuzemo ni uburyo bwo kwishakira hiti ntabwo ari uburyo buri bwo ntabwo ari uburyo buri bwo rero nawe nabyemere ahubwo bikomeza gutsindagira abantu kuko n'ubundi hiti yarazibonye abantu bamuvuzeho urumva niba umuntu avuye iwe akaza nkana akaza gutanga icyo kiganiro avuga kuri uriya yarazibonye ahubwo niyemere avuga ati ni hiti nishakiraga birangira tuzame hano atuze n'abantu bamenye ko ari icyo nyine wenda niba hari n'izindi ngeso nziza afite ahera ubwo ngubwo arizo yerekana mu bantu ariko abantu bamenye ko arizo hiti yashakaga kuri wowe sasa dusoza ni iki wabwira Asia nyuma yo kubona iki kiganiro cyawe icyo nabwira Asia ntabwo ibi ngibi hari byinshi bimugomba hari byinshi bimutegereje hari byinshi bimukeneye isa turavuga ngo ni umugabo akaba n'umugore kandi umugabo iteka ahora akora iki ahora arwana ishyaka ryo kugira ngo ibye bijye imbere bimufitiye umumaro bikorwe sibyo namenye ko kuba bamuvuga ntabwo ari urundi rwango nuko bamuvuga nyine kuko bagomba kumuvuga ko social media umugabo we yayimusizemo niwe wayimuzanyemo anayimusigamo rero ibyo nta ndumva bitakamutesheje igihe kuko ibintu bimutegereje ni byinshi ni umugabo ni umugore urumva ni papa ni mama mu rugo rwe niwe ugomba gufata umwanzuro wa nyuma niwe ugomba gufata uwa mbere niwe ugomba gufata uwo hagati afite byinshi bimureba
Nanjye nubwo ntari mu mutima we ariko ndatekereza ko iyi saha ntabwo ari isaha yo kuza kuvuga ngo nta mugabo akeneye nanjye icyo nagihamye ubu none aha nta wakeneye nta wakeneye kuko ubuzima bubi yabayemo n'umugabo we akaburara akabwirirwa sibyo ntekereza ko hari aho umugabo we yamusize hari itangiriro yamusigiye ryo kuba iyi saha yabanza akaba ari raha abana afite icyo kurya afite icyo kunywa kandi n'uwo yatakira yamwumva kuko ni umupfakazi ntabwo rero njyewe ndahamanya n'umutima wanjye ntabwo uriya mugabo uriya madamu yiyambuye impeta kugira ngo abone umugabo ahubwo ni igikomere cye ku giti cye cya kindi kidafatika kandi kimumunga aho hazaza umuhanuzi utavuga ko yakureretswe nawe nkirebera ibibi njyewe njye namubwira kandongora gukoresha invitation no kumwemerera se tugakora ubukwe atubwite indongoro kuko mana yaza agasabaga kwa rwose umva hagira unyerekwa n'ukuri kw'Imana nanjye ndi ku isoko n'ugusabaga kwa yamara gukwa akampa n'amafaranga nyine yo kujya kugura ibirongoranwa ku munsi w'ubukwe nyine kamubwira ko ntabonetse ntagira unyerekwa se ku munsi w'umurenge kuko mane yanjye none se umva nose ni ngombwa ko umunsi w'ubukwe umuntu agomba kubutaha ntibusubikwa urasubikwa yewe apfa kutamucyokoza ambwira ati shora ma yawe ahubwo niho twagirana ibibazo ariko nari bushore ma yanjye ari uri buyashoremo kuko mane yanjye nose naba ndwana n'iki gusaba no gukwa ariko ukunda amafaranga none se wowe amafaranga yishe umwana w'Imana ntayakunda ego ko mana yanjye nuzajya yaguhuje uyanyoherereza nk'inkaruka nyine mpita nsunika nshatse nakora banki wazayakenera nkayakundi urumva rero nose banki ni iki nawe ushatse wayishinga wowe ukaba banki ubwawe njyewe uzajya uyanzanira nyabike urumva na wa wundi wayampaye mbere nayakenera muhemu yawe ubundi banki duha mu y'abandi ntabwo buriya banki gushinga banki nta gishoro kirimo banki nta mafaranga igira ahubwo ayo abandi baje kubika ntibazaza kubikuriza rimwe izaguha mu ya ba bandi kuko muza mu byiciro bitandukanye urumva ntabwo mwabura ayo mafaranga ko waje kubitsa bayaho waje kubikuza so reka ngushimire Jennifer ako akarimiro kawe nyine niba ari umuhanuzi ari wakavuga ata yego ko mana yanjye abahanuzi ntibanyerekwe pe ni 0788585418 so reka mbashimira dukurikirana ku rugendo TV Rent Gang yanjye na Jennifer mwakimuse kirimo ubwenge bwinshi cyane njye nitwa Peonika Suez ni kisihambaga kataro katavuga ari insoro wose ashimwe pfuma sa project busy sombrero yo boyo dano Jennifer ni gumujisha kandi komeze kurinda yego mukozi